Mwiriwe mwa baturage? Twiriwe neza. Muraho. Mwaramutse. Bimeze nabi. Ubu ngubu igikorwa cyaduteranyirije hano ngaha, iyi nama yaje igitaraganya, twari turi kugira ngo tuvuge ku kibazo c'amafaranga, abantu barimo amadeni, arangiza kwishyura tukareba ukuntu twasaranganya tukagabanya. Ese amafaranga ni ikibazo gutya twikotezaga buri munsi? Harimo abo twagujije banga kwishyura, ni ababereka bakaja imbere, barangiza bakaba barisobanura umuyobozi wacu perezida. Ariko rero umuyobozi, twebwe mwatwemereye yuko uyu munsi tugomba kuza hano tugafata imibare y'ukuntu tuzagabana amafaranga ku bunani. Ntabwo rero muragumiza kutubwira ngo dushaka gusaranganya kandi tuzi yuko imibare mwayirangira, kuko mutubwire tuzaze twitwaje iki, buri wese azajyana ibiro bingahe? Twe dukeneye inyama. Abarimo ideni baba bagazanye amafaranga. Abarimo ideni Kiriya ubwo cyumweru basiye, none se ko cy'ubutaha. haba harimo abarimo ideni bari hano, niba bahari batwereke. Ubwo ngubwo nimba ntabahari, ariko ndi kubona hari mu ntoki. Ubunani buregereje. Hmm? Buregereje ubunani. Erega mwe murarambura n'ibitabo, none se cyangwa umuhagurutse atubwire n'impamvu ashaka kutwambura, akaba ari gutuma tuzagabana amafaranga. Waza sha wowe ukavuga. Usibuse ejo se. Amafaranga ukuntu wagambuye. Hasigaye iminsi 3 n'ibivune 4. Uri harimo 20,000 kandi uri harimo 20,000. Nibyo koko. Ko harimo n'imirizo nk'inka nka 25. Hariho undi wasibye nawe yari arimo amafaranga w'urusenda. Ariko rero umuyobozi, Yego. twebwe ibintu kutubwira bitagira imibare ifatika, bitagira n'aho uri kubisoma, dushaka perezida. Perezida Nta rwamugana. kuntu waje uraza ngo utubwire ubumbye igitabo kandi twarakosesha yacu, uri kutubwira ibintu gusa, uri kutubwira ngo Ntabwo telefone. Telefone perezida aratubwira amafaranga. Twavuganye ari hafi, ari kuza, ubageze hafi. Ubwo nawe kuza bakerewe, bose bakerewe. Ndabera. Umuntu ni gutatanga itariki Mwamwongereza n'amasaha. kuki mwamuteye ngo mumugire umuperezida kandi ari umwongereza atabaga no mu Rwanda? Ikinyarwanda cye ni gikeya. Nta wari uhari se wamutoye ibiki? Yaravuga ibintu umuntu abyumva. Tumera perezida. Muraho. Amahoro, amahoro. Amahoro abantu. Kubyibuha ni wacu. Ayo ni amafaranga ya koperative wariye. Mafaranga. Amafaranga ya koperative, reba yose. Amafaranga koperative. Yari tuzagabana inyama. Inyama. Inyama, inyama means what? Meat. Nice petit. Twebwe dufite ikibazo. Kibazo cyawe ni ikihe? Ikintu cyaduteranyirije hano, mwaraduhamagaje ngo iyi tariki tube twateraniye hano, mudusomere imibare, mutubwire n'amafaranga tuzagabana kugira ngo uyu munsi tutahe tunyuzwe, mubwire n'umuntu mbese n'ibiro azagabana, umuntu azamenye n'igikoresho araza. Mwifuza mwikererewe, mudusobanurira uko muri kuvuga, turabishura yacu, mugende muje kuyigamo ibyo birimi muri kuvuga ntitunabyo. Cyumweru ni ukuzana indobo. Wadeza yanje sha. Agafu. Nkweto isaze. Ubwo se umuntu azagabana ibiro bingahe kuri kutubwira ku cyumweru? Ibiro bingahe? Okay, reka seko ntabure ababwire ukuntu ibiciro bihagaze. Ni ukuzana indobo nini, hari igihe umuntu yajana nk'ibiro wenda nk'ikiro n'inusu, mukazana nk'indobo nini ya yindi nini. Barayariye. Amafaranga twakoresheje. Wazana indobo nini ukagabana ikiro n'inusu? Ntabwo Igihe bishoboka. twahereye kuva mu kwa mbere dusoje mu kwa 12 tukagabana ikiro n'inusu. Namumwongereza yizana ibyo birimi. Muzashiramo Ya sekirite kutubesha, tubaze umwongereza. umunyu n'urusenda. Reka tubaze umwongereza. Shakaho n'umurizo nzakwikiza umupanga. Ibyo siko babishyira mu nyama zihiye? Uwo nguwo nawe kutubwira ugomba umunyu n'urusenda gute? Nabyo tuzabigabana. Uretse muzaziduha zitetse. Nimunabishaka tuzaziteka, ariko muzazana inkwi. Yego. Je ndi kugira ngo turebe lunette tukurebe neza uri kuvuga. You don't know why it's going on. Dushaka imibare ifatika, buri kimwe kuri kimwe. Abo bantu barimo ideni wavuze ubasome, utubwire n'ideni dufite mu gasozi, tumenye amafaranga neza tuzagabana. Casi igihombo si kikureba kizi n'ibyo ari byo. Soma Ibinyarwanda si umuntu. Mugire Mugire vuba mutwanure hano, ntabwo ibyo ari byo tuzaba turavuga. Murakoze cyane, ndabashimira kubera ubwitange mwatugaragarije. Mureke tubabwire muri make. Inzara ya kubunane. Nta bantu mwe narabwe gutora uruntu rumeze nk'igisafuriya, nta bizakunda. Urarode wasanga rwaje rwanyweye za byera arizo zibereyemo gusa. Kisafuriya means what? Ndabimenye gute ko ari isafuriya? Abicucu mara bigoye. Cyangwa rurabizi rukaba rwijijisha. Really, nigga? Basome munyamahanga. Bavuge cyane. Okay, reka basomere uyu bamwita kava Kavamahanga. Kava amahanga 3,200,000 na magana. Ese ni amafaranga arimo wenyine cyangwa n'amafaranga yose yishyira? Only. Reka da, uwo muntu ntabwo yaba ari hano gusa, yaba afite amafaranga ntabwo yose niwe. Yayakugurije. Yakoze atubwira ko abana be babirukanye. Reka da, ntabwo byumvikana ukuntu mwatubwira ngo ayo mafaranga yose mwayagurije. Y'umunyamuryango None se mukakwishyura mu ntabwo ukahagarare hano imbere atubwire nimba Ese ejo niba azaba niba yamaze tuzaza no kwishyura. kugabana. Mwatubese ko harimo 20 abaye miliyoni na magana. Imibare yawe uri kumva ntabwo iri guhura, ko nawe uri ari gusoma ibye nta Niba tuzaza kugabana mwe. Nawe bamutoye. Naze arabyemera kuko Ntabivugire hano tubwire nimba n'ejo azaba yayaza. Ibintu byagoranye. Wagira ntarware. Ibintu Zero guca mu byagoranye, si bantu bo hagati. bakuze amafaranga angana na miliyoni zingahe zose? Ntabwo byumvikana, ariko namwe mwenza. Abaturage rero, njyewe ko ibintu bimeze uko bangujije 20,000, akandi ko ntabwo ndi kuyemera. Kubera icyo utari kuyemera. Ubwo Bayasomye. mwaramukubiye inyungu zikagera muri miliyoni 2, ubwo mwamugurije ryari ko Okay, twari twebwe twagatangiye twateye hafi. imbere guhora mumpitamo nk'umunyamuryango, twakoresheje iyo bita sheke. Aya niyo mafaranga azishyura. Ntabwo nacyo cakwijije amatwi, wagira yigiriye mu matwi gusa. Abanyamuryango mwe rero, dore yayisinyeho, kandi aya mafaranga ari kwemera yuko ayarimo. Ni itariki iri kubona Tariki ihari. 30 Niyo Z'ukwa 12. Z'ukwa Ejo tariki 11 azaba yayazanye aya mafaranga. Muzatumurikire ko bwageze mu sanduku, ubundi tuzagabana amafaranga yacu yuzuye. Araza Mubike neza, ni kubona yarasinye. Adusomera abandi, dusomera abandi. Wari nawe mumusore. Tugabura. Asubire Aba ari we kwicara. dusaka ibyuma, nzabizana, ntabwo Uzayaza. nzakubwira. Bareka kunkubite rero, ubwo ngubwo avuyeho 2,000,000. Nta makuru. Mutubwire n'uwo wundi muntu usigayemo amafaranga, mudusomere izina rye n'ideni arimo kandi tukagaragara. Ni umudamu bitaga Bitoryi. Harimo angahe? Harimo ideni ry'15,000. 15. None nahaguruke nawe aje hano imbere atubwire ayo mafaranga niba ejo azaba Nubwo yamaze. yaje kubona yaje. Ngaho. Nari ngize ngo ni uko mbonye. None ubwo uri kumva umunsi umwe usigaye, niba yanasibye, hari umuntu yabwiye impamvu ye? Hari umuntu uzi impamvu ye? Dore rero uri kumva nk'uwo nguwo mwagakwiye gutegura umunsi tugatera iwe, tukaja kumwishyuza amafaranga. Ubundi koperative zindi zigera kwishyura. Ubwo munsi gusigaye tuzareba ukuntu turagugabamo ibice bibiri, tuzaje kumwishyura. Mwese tuzaje tariki ingahe? Turi tariki 10. Zaje ku 13. Kandi ubu yaguzemo ibitenge byo kwambara. Tuzajya kuri 13. Mwese muzaze duhurira hano dusanzwe duteranira, tuje kumwishyuza nawe tubwire Tuzajayo. ko amafaranga arayaza. Tuzajayo. Ugomba kujayo akazana ago mafaranga. Akaza yazanye. Okay, murakoze cyane, Imana ibaha umugisha naho ico gihe. Turamuha amashyi. Perezida, Mwataha cyane. tuzagaruke kuwa kangahe? Muvuge n'itariki tuzagabaniraho nyirizina, muyivuge kugira ngo tuzaze twiteguye. Tuzajya kumwishyuza kuri 13, mutubwire ikindi gihe tuzateranira. Twihagurukiye twijyane. Tuzagabana kuri 14. Mwongereza ratabati. Ariko uriya muhungu wanjye nawe nsigaye nabona ari kwigira umuntu w'umunyabute, ku buryo ngo ntasiga mvanze ibintu hano, ngo narangiza azamenye n'ukuntu arabicuruza. Niko shaka kuba Gakuba. Papa. Uri hesha? Ndi guturima inyuma mu gikari. Vayo hano. Uyu munsi wiri uri gukora ibiki ko nategereje ko uraza no kunsimbura ngo ufashe akazi nkakubu? Imirimo nayo n'inyuma nari nari gutsimba bya bishyimbo wabwiye uko wabimbwiye. Uri kubona rero ku cyumweru mfite urugendo, ni kugira ngo nkwereke ibintu bya hano ukuntu uzabipanga. Dore mbonaga ndi kuba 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 nimugoroba, nkashaka ko waza wenda ngo nicare hano ubikurikirane, ugira ngo ibintu nibyandesha. Ibi bintu ni ibyawe. Ariko ugomba kumfasha kubikurikirana kuko ejo niho uzaba uri kubikontorora. Dore ubu ni umuntu yafunze akangaka aba afungiye 100, yafunga gutya akaba afungiye 200. Urumva, 200. Utu twose ari 100, 200, ubwo ni angahe? 200. 300 cyane abura wanyweyera. 100. 100. 200. 200, 300. Ibindi dore rya uyu munyu ni inusu, 200. 200. Urabona ahantu biba bipanga. Curuza ibiceri, dore njye hano biba birambitse, urumva? Ibiceri. Inoti ziri ahangaha. Ibiceri, inoti. Ku buryo ugomba guhita umuntu ukanamugarurira. Ibiceri, inoti. Ni ukubwira ejo ku cyumweru turi kuri kuncururiza iki, ntabwo nzaba mpari. Ugomba kubireba ukabikurikirana ukabyitaho neza, ku buryo niyo naba ntahari namenya ko bizinesi yanjye nta kibazo. Ariko ejo uzansubiriramo kugira ngo mbyumve neza. Reba neza, nubwo duhuriye hano ndi gupanga kuzana uko kureba iwanyu neza neza, duhuriye hano. Hari nanjye naje kureba. Ubwo nyine tugize amahirwe turahura, niyo mpamvu buriya nari ndi kumva ndi kugutekereza, nkagutekereza, nkagutekereza, nkaba ndavuze ariko waje kumureba kugenije umutima gwabyimba gukameneka, ndavuga reka nje kumureba da, wenda tunahure mubwire ibyo n'ibyo nari ndi kumushakira n'ibyo bunane, tubipange byose byose, nta n'akamwe gasigaye. Nahise yanshakira iki? Nari ndi kugushakira, wenda ndi kugupangira ikintu kibyibushe, kibyibushe kingana nka gutya, kigaye, kibyibushe, uzakibona ku minsi mikuru, kuri Noheli no ku bunani. Cyose kimeze gute kandi? Wowe uzakibona kuri uwo munsi, tuza uzakibona ukuntu kizaba giteye amabengeza, uzagifungura. Noheli nzagupangira icyawe kimwe, kuko ubunani nguha ikindi noneho cisumbuyeho. Ariko si nawe chéri, uhora umbwiye ati ngo nguzampa akantu, nta kantu wowe wancangamo. Ubwo si ubu nzategereza ngeze ryari? Wowe humura, ku bunani nzagutembeza za Dubayi, muri Kongo, Kongo hari intambara, muri no muri Vietnam hari intambara, oya, muri za Dubayi, za Zanzibar zose. Noneho ku bunani nzahita nkujana muri Lake Kivu hagati mu ijwi. Koko si? Umva neza neza, mu ijwi gutya ngo pa wicaremo, uze urabona inyeshyamba hariya ziri kurasana, sibyo? Byose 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 ubibone. Nibarangiza kurasana uze tuje mu byatsi. Mbese chéri, ntabwo bazaturasa? Oya, twebwe ntabwo bazaturasa, nzaba mfite igisirikare cy'abagabo miliyoni. Mbona rero ko ikirere gitangiye guhinduka, nerekeza muri hirya nari ngiye, nawe nerekeza. Gakuba, Gakuba! Karame papa. Banguka hano, dore isaha zafashe, ndagiye. Ejo sinagusobanuriye gahunda yawe ugomba gusigara uri gukora. Uretse ntacyo warambwiye ngo amafaranga yingana. Dore ibiceri ngibi, inoti ziba zirimo hano mwaka ukaneza n'abakiriya. Nta mukiriya. Nta by'amahane, ukabaha keya. Keya. Umuntu agomba kuza akagura ikintu, ukamupimira, ukita ku munzani, ukareba ko ibintu bigenze neza, ukamuza gusezera neza kugira ngo natwe tukomeze dutere imbere. Yaza kugura nkamwongeza kawoto. Nukumugeza mukabumbya umwana kusobanurira, nta kibazo. Abakiriya ugomba kubafata neza kuko ushobora kumarayo umunsi urenze umwe. Yego, ibyo ndaza nkasanga ibintu byarakomeje kugenda neza. Ngasigara urabikurikirana rero by'uko nagiye. Sawa. Dore urareba nk'uyu nguyu, ureba amafaranga yose amaze kugezayo. Reba n'uyu nguyu yaramaze kugezayo menshi. Nta kuntu twabwirira bari abaturage tukabibona? Kuyajya? Tukabira amafaranga nyine. Kuyajya amafaranga? Really, nigga? Uri gushaka iki se uri kuba Amafaranga. Wagazanye ngo tumpereza agandi tukagabana mu itahe. Kujya amafaranga. Oya, zana nkwereke ukuntu barya amafaranga. Zana nkwereke. Kurya amafaranga. Zana nkwereke. Oya, ntabwo bayatamikaga. Nk'ubu wagenda ukaguramo nk'ara hirya nk'urwagwa ukinywera. Urwagwa ni ukugamba iki? Urwagwa. Urwagwa ni inzoga nyine rw'ibitoki bakoraga muri Banana. Ah, okay, banana. Ah, banana beer. Ubwo rero umuntu twakigabanira, reba nk'aha buri wese yagabana miliyoni 5 5. Uri kumva amafaranga atari menshi? Kuyarya. Reka duhamagare wa mugabo watwemereye kuzagura hafi. Oya, uwo twanamwihorera, nawe akazabirya n'abana be cyangwa akazabihana ingurube. Twaba tumuhemukiye, reka tubikore gutyo, nibibura twanayajya gutyo kuvuga. It is finished. Abashatse turababura kumbi mwebwe mwimutse muza hano. Muziza mbura inyama, mbura umuntu, ewa nuko tuje kwicara. Mutubwire igikorwa Ndikumva cyateranyije hano naniwe, uyu munsi sha. kugira ngo mutubwire. Izo nyama nizo dushaka. Nyama. Ntabwo Uraneza urufuka runini cyane. mbe mfunguye da kugira ngo uyu munsi Don't know. Don't know why it's going on. Arakoteje. Okay, mureke inyama muri busheri. Dusobanuriye neza bitagira Busheri zabuze. Busheri watubwiye yuko mugiye Twarakoteje. utangiye kutuzana. Ntabwo noneho byaragiye mutaguze ntabwo byagenze bite? Kubera ibyorezo byateye mu Rwanda. Rero muyobozi w'ubukwe. Ni abaveterineri bari Abaveterineri bafite akazi keza, niyo mpamvu batabashije kuboneka, tukaba twafashe umwanzuro wo kujya bagiro kugira bagiro. Aya mafaranga ari Muri nicyo iryo bagiro cyayata. turaje aho n'irya yo muri ryakura rikazigemura hano, tukaba tuzishyigiye. Turazishyira mu gisha wawe no waje. Narazi umukoko ntabura ari hehe ubu. Ngo nawe urarihe ubundi, kandi niyo mpamvu N'ishati umuntu atangiraga kubona wagira ngo amafaranga mwarayariye. Ubu uri kumva biragenda gute? None siriya perezi niba tugiye kuri busheri, buri muntu afata ibiro bingana, nshaka kumenya niba ndasagura nayo kwigurira umuceri, kuko ndi kubona imibare yanyu uyu munsi wagira ntacyo. Naho nasigaje. 300. Cyenda nabazi ibiro 13, wenda ko ndigurishiriza ibiro 6, si ubwo nibyo naba narakotereje amafaranga 40,000 mu mwaka wose. Inyama ni inyama. Abayibaze nubwo bari kwakana, dore nguru uruhu bayibaze, muri kutubwira ngo turaja kuri busheri. Ubu tukora abatahira. Yewe, kugira niba ari njiye radiyo n'abanyijanye ntabwo nayigusigiye. Iriya nyama we we nyine ko muri kwitotomba habaye. Turangira gukoteza rero tugafata inyama. Igihe cy'inyama kigeze. Urajana izihe? Si natwe twazibuze ko mumeze nk'abasare. Ibyanyu ko ndi kubona. Kira kira shani rusije ha. Data muyobozi gana kurwanya umwongereza bigera Kubera cyane. Anda candwara babagiye babagiye. Kubaga amenyo. Meyo dore ratwubaze turi kubwira ariko meyo ntabwo nzi icyo bishatse kuvuga. Jay, mbwira aho babagiye. Jay, aho babagiye tubwo ni inyama zacu ni hariya inyuma. Reka twe batubwiye ngo tugiye kujya kuri busheri ngo ni inyama zi Ko mwatugize ibishu. Babonye n'uruhu hano mu kanya aho ko barushize. Inyama. Reba uru rwavuye ku gahanga. Ngo harabi iwabo bazigabanye barazimara baja kuzigaba, ariko mwamufata tukagenda kubwo ngibwo turi kumva ari ukumuterure mumuzane. Amafaranga wayashize. Aragiye ariko se kagiye, amafaranga yari hariya kandi se namwemereye kuzamusohokana, nta mafaranga agira. None amafaranga agira avuze ko ari miliyoni 6, ndakuraho nk'ebyiri cya eshatu nzamusohokana muri ibyo ngibyo. None ariko ikintu ntabwo ntabwo tukinjizura. Rwose ngiye kuhashaka ikingirizo. Ah, dore ngutu. Ah, kamera urekeye hano kugira ati niba hano garuka usanga natwo nafashe. Sasa agakingirizo kuva mubonye rero. Mwana na muriya we, mwana na muriya. Noneho ugafata amafaranga ntigenda rero mwana, ibintu byinshi kugeza hano garuka ugasanga narabihishe byose, naragukunde. Gusa ubundi gufunga ni ngombwa. 3 miliyoni sinajyanye ni nkeya ku buryo naza nagaruka hano azaguma n'ibyo n'ubundi byose ndamuheheye, ndagiye. Umwana ko ndikubona wagira ngo yasize adakinzira, ko ashaka kuba akuba siko ndi kubona wagira ngo yantwariye amafaranga ra. Reka da, ntabwo ibi byumvikana. Aya mafaranga ko nayashyiraga ahangaha yagiye hehera? Igicana wasanga cyanyibye we. Ubusa n'amafaranga ko nari nemereye perezida wa koperative ko turaza kuyakoresha ariko barangura ibyo kurya, nkaba ndi kubona hasigaye makeya. Ubu byagenze bite? Ko hano arabivuze, ibi byanabonaga bisa n'ibikorakozwa na buri kanya. Aya mafaranga ntabwo yuzuye, izi nto zaba ari 6 miliyoni, ntabwo bishoboka.